Gitondo. Papa we ubwo aba yagiye? Papa agenda Bakora mu gitondo saa kumi cyane. n'imwe n'igice aba yavuye mu rugo. Ya. Ubwo nyine hari ibitari ngombwa navuze Ubwo bya mu wenda gitondo. Ahubwo se reka nkubaze, hari umuntu wabibwiraga ngo akenshi iyo umugore ngo agiye kubyuka, ngo arabanza akabaza umugabo ngo ntabwo uri Ego. kongera. Urakomanga uti: Oya. "Mbyuke se?" Oya. Ndakubwiye, yakubyuka ubyutse ukisanga iwanyu kwa mama wawe. None se ubwo aramutse akubwira ati: "Buretse gato, buretse gato"? Icyo gihe nyine urareka. Oya. Hari ibiba bigikenewe wayi twatangira ikiganiro hano hantu. Ni ukubera yuko uhereye mu kubyuka no gusenga, nkahita ntekereza no gusengesha, ariko nta kundi. Sha, aha babune narahiye ko nazongera gushwanyuka kuri kamera, abantu Oya. bamereye nabi. Twisenge ni channel y'abana. Ngo ndaseka, ngo ego mana yanjye. None se baba bagira ngo ugire uti abantu nabo ntibanahamunoza iyo umuntu arakaye? Arakaye ngo Uriya aba yijimye ngo kuri afite kamera. umushiha. Iyo asetse. Ya. Oya, you just have to be you.